ariko iraryoshye mw'abantu mwe yabawe Jega nkubwire rero umva iraryoshye none birenze kuryoha ubuki burarura isukari irarura imbese birarura mbega biraryoshye we mana wamaye umugabo ubasha gusubiza ibyifuzo byanjye ntarinze kuvuga mbona utabyishima reka ndishimisha ntabwo ubona ko umaze kubijya akora wowe dushakana nuko nari meze se sigenda umugabo njya mu wandi nkavuga ijambo ukavuga ati umugabo uratambuka kubera ikimbikesha umugore mwiza nkawe ubwo yarashatse neza bravo watangiye ushimira nanjye reka niko nkushimira ushatse kuvuga yuko byanga byakunda urugo rwacu nta mihoro bapfa ku rugero reka twahe dusobanutse kandi turi abanyabwenge ya niyo twicara tukaganira ukambwira nkuko umaze kunshimira nanjye tuba nishimiye ntabwo nari ko wagira gutya ngo ntungure ngo umbwire ngo ngwino nkushimire sheri ni Imana yabikoze reka umugore mwiza umuhabwa n'Imana umugabo mwiza ukamuhabwa n'Imana naguhawe n'Imana iraryoshye none birenze kuryoha none umva mwana yanjye we ubuki burarura isukari irarura imbese birarura mbega biraryoshye ubuki burarura mba nabuze icyo mvuga ubwo ikintu cyaruta ubuki kikaruta isukari uravuga yavoka nazo nimugoroba iravoka rero ni nziza cyane abantu banayikundaga cyane wagiye kwijijisha uyizoma mvuga avuga se yaruta ubuki ni iyihe ese ni inyo ushaka kuvuga nimugoroba ntabwo uzi ko natanya avoka mu gikapo zimuzi ntako wabyureka ese nibyo arimo mvuga ashoboye ko hari igihe ujya wigira nk'umuntu utabizi kandi ubizi ntabwo ugira ngo nyumve ariko iraryoshye mw'abantu mwe yabawe Jega nkubwire rero iraryoshye 100% nari kintu wagabanya tabeshye we mana wamaye umugabo ubasha gusubiza ibyifuzo byanjye ntarinze kuvuga akamenya aho agomba kunshimira nari mushikire ntarinze kumubwira ngo nshimira hanga mana ushimwe none ugiye kunshimira uzampikije sheri mbwira gira ukuntu ugiye kujyuma niko tugiye kujya urugendo ko hari igihe umugore agira gutya akanengo umugabo wiwe cyangwa se akagira akantu mubwira ati aka kantu ntabwo ari neza hari akantu ngiye ubona ntakora neza nyine katari ku murongo nkakosore sheri cyakora ntabwo nakubeshya naho ibindi byose ni neza sheri ni neza nta kintu na kimwe nabivebaho pi sheri byose ujye ubivanga bigire fokatreta sinzi fokatreta sinzi ibintu mvuze byumvikana fokatreta ine basi byibura reka se nkaho mbisobanura neza bigire kane tuvuge wenda impande zingana ya wenda mbona utabyishima reka ndishimisha ntabwo ubona ko umaze kubijya akora wowe dushakana nuko nari meze se sigenda umugabo njya mu wandi nkavuga ijambo ukavuga ati umugabo uratambuka kubera ikimbikesha umugore mwiza nkawe ubwo yarashatse neza bravo watangiye ushimira nanjye reka niko nkushimira sibyo nawe nuko nawe umeze neza buriya nanjye gukora neza kandi sheri reka nkubwire ikintu cyacica ingo muri iki gihe nuko uticara ngo baganire basi byibura uruhande rwiza urushime uruhande rubi urugaye sibyo nawe kugira ngo ukitotombereze ukigumishe ku mutima wawe cyangwa ujye kukibwira abandi bantu
birutwa nuko wakwicara ukakimbwira sheri ukambwira ati sheri wakoze ibi nibi ntabwo ari byiza cyangwa sheri ibintu bimeze gutya na gutya ntabwo ari byiza uri kumva ako sheri ibi nabyo ni byiza kuko nta muntu uhora ari mubi gusa kimwe ko nta n'umuntu uhora ari mwiza gusa ni ukuvuga ngo uruhande rubi n'urwiza umuntu wese ararugira bishatse kuvuga yuko rero niba ubona uruhande rwanjye ari rwiza rushime niba ari rubi rushime twishe tuganire sheri urugo rwacu rubakitse dukunda kuganira kuri buri kintu cyose sibyo nkuko ejo ndababwiye ngo sheri ntabwo gikunda kurya ngo ibirayi ngo bitetse kuriya ariko narabihinduye nsigaye nzi uburyo ngomba kubitwaramo ibyo ukunda nkabimenya ibyo wanga nkabimenya bishatse kuvuga yuko byanga byakunda urugo rwacu nta mihoro bapfa ku rugero reka twahere dusobanutse kandi turi abanyabwenge ni mpamvu twicara tukaganira ukambwira kuko umaze kunshimira nanjye tuba nishimye ntabwo nari nzi ko wagira gutya ngo ntungure ngo umbwire ngo ngwino nkushimire sheri kugenda se ukagira gutya n'iki cyane ndi muri mudu nawe uyirimo nta n'impamvu sheri noneho njye byagira kuri njye mana we babiryoshye ariko uriya buryohe numva nawe nibwo wumva cyane nshobora no kuba nkurusha ntabwo wandusha njye ndakubwira ngo numva uburyohe ariko hari igihe numva njye nagufata nkaguterura ntuzongere kugendesha ibirenge nkajya nkuterura hejuru mu biri hejuru ukajya ugendera hejuru bitewe n'ibyishimo umpa sheri nanjye ibyishimo nta handi hantu nabibona numva ko abagore ngo baca inyuma abagabo babo si ubu naguca inyuma nazo zidavuze iki koko icya mbere ibiganiro turabigirana tukamenya icyo tugomba gukosora tugahuza kandi sheri akari karori bibazaga nkigutereta buriya sibyo nani mfite amatsiko bwa mbere nkavuga ati sheri wagiye uburyo ari mwiza ateye neza ruteye neza pe iyo tugendana abantu bakavuga nti umugore wawe urashaka kujyana ariko naribazaga nta muntu wanjyana shyira umutima hasi ndondo wagera ku rwego rwawe reka shira urugo rwawe rwiza rungana ruteye buriyo ntacyo yabimaze tuvuge ko ngewe wongeye kwirata ngiye kwitoga umva ariko uzirate kuri njye gusa apana kujya gushaka ahandi hantu ujya kwirirwa wiratira ariko buri urazi iyo umugore yagushimiye ko niwe ari byiza reka nawe wumva ko kuri umugabo ugushoboye sibyo se tatari icyo nakubwira cyo urayigigiza ariko nanjye reka nkubwire ko nanjye ntazana nagukuye wowe nagukuye ni imana yabikoze iri muri mwiza umuhabwa n'imana umugabo mwiza ukamuhabwa n'imana naguhawe n'imana so wenda ariko tuba tuvuze ibyo ngibyo tukaba dufite abo dukoze ku mutima kandi ko njye mfite umugore mubi namuhawe na satani ariko nyine ntabwo imana sibwo imana yo ntiwaba ugiye kuyirenganya ntabwo igihe cyose nk'uko n'ubundi mu isi harimo abantu beza n'ababi bigomba kugenda bivangavangana ugize amahirwe ugakora inimero nziza wagira umwaka ukagakora inimero itari nziza jya wihangana nyine buri wese agira umuzigo we kiramutu na demu wake se wanjye unteye ubushagarira rero numva imvugo zadusanga tugende ni uko unteye ubushagarira leta yaje sheri tugende pe kugira ngo wemere ko byose bishoboka tugende sheri ni ukuri ko maze kwiyongeraho ibiro bigeze muri 10 bingahe ako ntuso ukuntu usigaye ngana sheri reka nkuremo nyine kugira ngo nyine tubikore n'iki ariko nyine ahubwo reka sheri ndashaka gukuramo uyu munsi ntabwo uri kubikorera imyenda nawe rero nkuramo tugende tujye mu cyumba sheri numva mfite amatsiko menshi nasaze ntabwo sibona ariko ngo tujye mu cyumba ariko ukanga ntabwo nakamye ko urabizi kuri wanjye ubiryoshye nka nijoro uratetema